nabyutse saa 7 z'ijoro mbona sebe yaduteye amazi amwe yaguye baturage bawuye n'ibibazo inzu zasenyutse aya namwe mu makuru yagiye garukwaho cyane mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatanu 2023 ubwibiza biturutse ku mvura nyinshi byateye kuriduka ku imisozi no kuzura ku imigezi biteza ibiza by'inkango n'imyuzure yagiye itembana amazu y'abaturage abantu n'ibyabo mu bice bitandukanye byiganje mu burengerazuba bw'igihugu n'amajyaruguru n'ibiza byasize abarenga 130 bahasize ubuzima abatakaje ababo n'abaturanyi baracyagaruka kuri ibi biza bitazibagirana mu bwenge bwabo aba biganjemo abaturiye umugezi wa Sebeya mu karere ka Rubavu wuzuye ukajya mu ngo z'abaturage ukaba ari nawo wahitanye benshi mu bari bawuturiye aba batuye mu mirenge ya Kanama na Nyundo yo mu karere ka Rubavu amaze ahita bafata abarusha imbaraga umugore umugore w'umukono ukura ngo amwambutse amaze abarusha imbaraga ahita bamanura aho ngaho barapfuye kubera ko bwari nijoro umurambo twabibonye nijoro mu gitondo Sebeya yari yuzuye cyane irenze urugero wagira barimo abadayimoni none se ko ndagihe Sebeya yuzuye ngo irenze igipimo gutya ariko icyo giho yari yarengeje urugero n'ibiza byibasiye abantu batandukanye ndetse bihitana abantu mu byiciro bitandukanye kimwe n'abandi baturage abafite ubumuga bari basanzwe baturiye uyu mugezi nabo bari mu bibasiwe cyane n'ibi biza baza bankura mu nzu banguye mu nzu umwana wanjye niwe wambetse mu mugongo angura mu nzu ubwo narahagurutse nari ndyamye kumwe n'uwo mwana wanjye ufite ubumuga n'umwana we kuko bamuteye ntarabyaye ubwo mpa ndamubyukije ntashoboye kwiyambika mbita mwambika agakanzu vuba vuba n'umwana mbita mwambika agakanzu n'agapira ubwo nta kindi kintu nafashe nafashe wa mwana mushyira mu mugongo mama we mufata ukuboko ndasohoka ngeze mu mbuga maze abaransabiranyije cyane ubwo ntatabaza cyane ariko biba ngombwa yuko kuvamo amazi yabaye menshi bigorana ariko kubera gutura ahantu wenda abo twari duturanye hari harimo abasore nagize amahirwe gutura mu gakaritsiye gafite abasore biba ngombwa yuko baza bagirute bankubita mu mugongo amazi yaturukaga haruguru akamanuka yagera hano iruhande rw'inzu yanjye amwagakata hirya ngakata hino n'inzu nyiriya hariya umuturanyi wanjye wo hepfo arambwira ati urakomere mu gihe akiri kumbwira gutyo inzu yose ihita ijya hasi iki gihe kibize nticyari cyoroshye kuri buri wese wari aho byaberaga haba mu guhunga bashaka kurokora ubuzima bwabo n'ubw'ababo cyangwa se ubw'abaturanyi nubwo byari bimeze gutya ariko ku bafite ubumuga ngo byari umwihariko iyo umwana wanjye atabaho imba naraguyemo ni kubera bo bari bafite amaguru nje burukundo navayo iyo ndaza kuba mfite ubumuga mba narirukanse nk'abandi kuko abandi kwa kundi batabazaga bahise birukanka amazi ataragira ute atararengera amazu yose kutagira amakuru ku biri kuba bitewe n'ubumuga biri no mu byatumye bamwe mu bafite ubumuga bahatakariza ubuzima umukecuru Elina Mukasarasi ufite imyaka 71 atuye mu murenge wa Mushubati w'akarere ka Rutsiro arasobanura uburyo mu gihe we yabashije gusohoka mu nzu yari migwa umwuzukuru we w'umusore wari ufite ubumuga bukomatanyije ngo atamenye ibyabaye uretse gusanga urukuta rwamaze kumugwira ndetse yatakaje ubuzima imikingo umukingo urabadutse uburaseseye wa mwana nawe icyumba kiba kimwe kubisoho gutyo noneho ngira uwo mukobwa twari kumwe nyuma ntibaduka atireka mbe niryame niwe yantinze tuguyeho kanyagwe ntegera ndagenda njya ruguru maze kugera ruguru ndongera ndagoronzoka nsanga aho umwana yari igiti cyaje kirishinga cyari igiti cy'amashami atatu gihagarika wa muvo bica hirya no hino nturiye ndungurutse nsanga umwana byamaze kumwirengaho nubwo babashije kurokoka iyi myuzure abafite ubumuga batuye ahibasiwe n'ibi biza bavuga ko bagiye babasha kurokoka ibi biza ku bwa Nyagasani imbaga imwe naragenda yo nari nishingikirije natsindagiye mu nsina y'intoki ariko impamvu yagiye n'insina y'intoki yari imaze kugenda nanjye nari ndi hafi no kugenda izindi cyakoze zaza z'insina zayobera kuri ya yindi nka zihagararaho ariko yubwira ngo nta bumuga mfite mba naroze nk'uko abandi boga wenda nkambuka ubwo ku munota wa nyuma baje gutora imirambo yari yagiye n'amazi abapolisi nibo baje kunkuramo saa 10:00 kubwa bitwaye iki Olivier ufite ubumuga bw'ingingo uvuga ko yahitwe ku mugongo nk'umwana agatabarwa ngo iki gikorwa yakorewe n'umuturanyi w'umusore arusha imyaka ntabwo azakibagirwa kandi nawe ntazamwibagirwa atuye mu murenge wa Nyundo w'akarere ka Rubavu umusore rero waje kwinshyira mu mugongo ni inshuti yanjye magara y'imbere ntacyo narya mwime
nkuko nawe ntacyo yaryanga nyime ubu ngubu twabaye inshuti imbere rwose. Kuba bafite ubumuga barazahajwe n'ibiza byaturutse ku mvura kurusha abadafite ubumuga biranemezwa n'abandi bantu badafite ubumuga. Padiri Jean Paul Rutakisha uyobora Caritas ya Nyondo mu karere ka Rubavu avuga ko ngo we yabyiboneye. N'abadafite ubumuga ndakubwira ko babyukaga biruka nta n'ikintu atwaye. Ibaze rero no umuntu ufite ubumuga agomba gushaka uburyo niba afite imbago ashaka hiri, niba afite proteze ayambara, niba afite ahantu mu by'ukuri agomba gufata akenda ariko bisaba kuyihuta cyane kugira ngo agafate. Urabyumva ko rero barabangamiwe cyane ku buryo hari na gato kugira ngo imwizure ibatware kuko ruva kwabaga gukiza ubuzima hanyuma gutegereza ko abandi bantu bajye hanze bagaruka kugutwara. Ibi Padiri arabihurizaho na Bwana Nizeyimana Aime Adrien umukozi w'akarere ka Rutsiro ushinzwe imicungire y'ibiza. Duhereye nko ku bafite ubumuga bwo kutabasha kugenda ubumuga bw'ingingo. Urebye ku bafite ubumuga bw'ingingo usanga yuko mu gihe abandi bari kubona uburyo babasha kwirengera babasha kuba bava ahantu hibasiwe bo kugenda kwabo kuba kubagoye ku buryo bashobora no kuba bagira hagira n'ababiburira mu buzima kubera yuko batabashije kubona uburyo bwo kwitabara byihuse. Ariko si nabo gusa, hari nk'abafite ubumuga bukomatanyije nk'ababa batabona ndetse batabasha kumva bashobora no guhura n'ikibazo cy'uko bakibasirwa kuko batabashije kubona ibibaburira mu gihe. Abafite ubumuga kimwe n'abandi baturage basenyewe n'ibiza ariko bakabasha kurokoka barashimira leta n'abafatanyabikorwa bayo batandukanye kuko kuri ubu ngo bari gukodesherezwaho kuba kandi bakaba banahabwa ubufasha butandukanye bubafasha kubaho mu gihe hagishakishwa igisubizo kirambye. Ariko kandi nyuma yo kuba basanga barazize imiturire mibi ngo icyo bifuza ubu ni ugutuzwaho byaborohera gutabarwa mu gihe ibiza nk'ibi byaba bigarutse cyangwa hakabaho ibindi. Numva njye icyakorwa ni ukubakura hano ku ngengero za Sebeya bakareba ahantu mbese hakwiriye bakabubakira umudugudu bakaba ahantu hegereye umuhanda ni ugututuza uko babakura mu maneka bakabona ubufasha bakatuzwa ahantu hari umutekano bakadutuza ahantu hatari amanegeka ku buryo hagize n'ikibazo cyaba uwo ari we wese yabasha kudutabara. Iki cyifuzo cyabo kiri no mu bigarukwaho n'abandi barimo n'inzego zishinzwe kubareberera mu bihe by'ibiza. Bari mu bantu babaye cyane bakwiriye gutuzwa ahantu hari abambuka ibigezi kandi urabizi iriya myuzure yagitwara n'ibiraro abantu bambukiraho abo ngaho nabo bagomba kwitabwaho ku buryo bwihariye haba mu nzego z'ibanze bakabitaho mu nzego z'igihugu bakitabwaho ingengo y'imari ishyirwa mu turere hakashyirwa ingengo y'imari yihariye y'abafite ubumuga. Abo bantu bose bagakwiye kuba bahabwa iya mbere priorite mu gihe hariho ibikorwa byo gufasha abantu kwimuka abo bantu bakabasha gufashwa kuba bava aho hantu mbere y'uko n'ibiza byabaho. Nubwo abafite ubumuga muri rusange basaba kwimurwa bakavanwa mu manegeka ari nayo abateza ahanini ibi biza, amasezerano mpuzamahanga ku burenganzira bwa muntu ndetse n'ubwo abantu bafite ubumuga by'umwihariko afite icyo ateganya cyakagombye gukorerwa abantu bafite ubumuga n'abandi babarizwa mu byiciro bitandukanye by'abafite intege nkeya. Mukarusine Claudine ni umukozi mw'ihuriro Nyarwanda ry'imiryango y'abantu bafite ubumuga NUDOR akaba n'impuguke mu by'aya masezerano. Nk'uko biteganywa n'amasezerano mpuzamahanga arengera abantu bafite ubumuga, u Rwanda rwemeje burundu muri 2008 mu ngingo yayo ya 11 mu bihe bishobora guteza impanuka ndetse n'ibindi bihe bishobora gukenera ubutabazi bw'ibanze hateganijwe ko ibihugu byashyize umukono kuri aya masezerano bigomba gushyiraho ingamba zihuse ndetse za ngombwa zo kurinda no kurengera abantu bafite ubumuga cyane cyane mu bihe by'intambara mu gihe cy'amage cyangwa se n'ibindi bibazo bitandukanye. Umuntu ufite ubumuga agomba guhabwa ubutabazi bw'ibanze mbere y'abandi bantu bose kubera ko n'ubundi haba hari izindi mbogamizi asanzwe afite rero haba hiyongeyeho noneho izijyanye n'icyo gihe arimo muri ibyo bibazo yaba muri ibyo by'intambara igihe cy'amage cyangwa se mu gihe cy'ibiza. None se Leta y'u Rwanda yaba hari ikiri gukora mu rwego rwo gushyira mu bikorwa ibivugwa muri aya masezerano igihugu cyashyizeho umukono mu mwaka wa 2008? Bwana Habinshuti Philippe
ni umunyamabanga uhoraho muri ministeri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi mu Rwanda Minema. Kuko hari uko badufite inyandiko igaragaza uko abafite ubumuga batabarwa yihariye, ariko hari no kureba uburyo mu zindi nyandiko z'ibikorwa by'ubutabazi zose hateganywa uburyo abafite ubumuga batabarwa. Ibyo rero bikabaho ko abaho gahunda z'ubukangurambaga bwihereye kuri bo bwongera kubyibwa abandi baturage bivuga bite baba bafite ubumuga runaka ko n'ubumuga buratandukanye ntabwo baba bameze kimwe. Wakwirinda muri ubu buryo, wafashwa muri ubu buryo, ariko wagira n'icyo ukora mu gukumira muri izo mbaraga zawe nkeya muri ubu buryo. Noneho twagera mu bijyanye no gutabara rero, cyane cyane ubutabazi buryo buhera mu kwitegura, tukazirikana ibyo byiciro bitandukanye. Niyo mpamvu usanga dufite mu bubiko bw'ibikoresho twifashisha dutabara, usanga dufitemo amagare yifashishwa n'abafite ubumuga bw'ingingo batabasha kugenda, usanga dufitemo ziriya nkoni z'umweru zifashishwa n'abafite ubumuga bwo kutabona, n'ibindi bikoresho bitewe n'ubumuga abantu bagiye bafite. Harimo n'abafite ubumuga bushobora no gutuma batamenya n'ibyabaye, batamenya ngo habaye iki, batamenya ngo harimo harakorwa iki. Icyo gihe dukorana n'inzego zegereye abaturage, tukaba tubuzi babandi bafite umwenda ubwo bumuga ku buryo tubageraho tukabafasha tubasanze aho bari. Ni byose kinoza, ntago turavuga ko twageze ku rwego twifuza kugeraho, ariko ubwo twahereye muri politike bikaba bigaragaramo neza kandi bifite n'ibikorwa bifatika bizagenda bikorwa, turizera ko mu gihe kitarambiranye mu gihe gitoya tuzaba dufite ubushobozi buhagije butuma tubasha kwita ku bafite ubumuga mu gihe kibiza ku buryo bukwiriye. Kugeza ubu hirya no hino ku isi hakomeza kugenda humvikana ibiza kandi bihitana abantu batandukanye cyangwa bikangiza ibyabo. Nubwo bimeze gutyo ariko, iyo hakozwe ibisabwa mu gufasha ibyiciro bitandukanye by'abaturage harimo n'abafite ubumuga mu gukumira gutabarwa ku gihe cyangwa kwirwanaho mu gihe bibayeho, imibare yabo bihitanira gabanuka cyangwa se rimwe na rimwe bikaba bishobora no kugenda ntawe bihitanye.